Ku mwanya wa karindwi turasa Ku mwanya wa gatandatu turasanga Grüner iherereye mu gihugu cya Austria. Aka ni agace gafite ubusitani bwiza cyane, ibiti bitagira uko bisa, umwuka mwiza ndetse n'amazi ku ruhande rwayo. Igitangaje na n'ubu siyanse itarabonera ubusobanuro ni ibigaragara munsi muri aya mazi. Ahangaha hariyo intebe, ndetse bigaragara ko hashobora kuba harigeze kuba nta mazi yahahoze. Aya mazi yarapimwe maze bigaragara ko ari amazi ya kera cyane. Ahangaha hahise hibazwa uburyo haba harabaye abantu, ariko aba bantu bakaba barabaga munsi y'amazi, dore ko aya mazi nyine yahabaye kera cyane. Byarangiye siyanse yemeje ko ngo hari hatuye ubwoko bw'abantu babashaga kuba munsi y'amazi. Ibi ariko nabyo bikomeza kuba amayobera. Shanai Timpiska niko gace dusanga ku mwanya wa gatanu. Uyu ni umugezi ugaragara mu ishyamba rya Amazon wakwita amashyuza, kuko uhora ubira, ndetse uyu mugezi ukaba ushyushye ku rwego rwo hejuru cyane. Uyu mugezi ufite ubushyuhe buri hafi ya degré Celsius z'ubushyuhe. The Beacon of Maracaibo niko gace dusanga ku mwanya wa kane. Aka gace gaherereye mu burengerazuba bwa Venezuela. Ni ahantu mu gice cyo mu gitondo cyangwa se ku munsi haba hari umutuzo nk'ahandi. Gusa iyo bigeze mu masaha ya nijoro kuva saa 1 hatangira gukubita inkuba ndetse n'imirabyo biteye ubwoba. Ibi bikageza shobewe iby'aka gace, gusa na n'ubu ntibaratuza kureba impamvu yabitera ibi ngibi. Ku mwanya wa gatatu turasanga ikiyaga cyitwa The Blue Pond of Hokkaido. Aka ni agace gaherereye mu gihugu cy'Ubuyapani. Ni ahantu hari ikiyaga giteye ukwacyo, gitandukanye n'ibindi byose byaba byarabaye ku isi. Ni ikiyaga kigira amabara atandukanye bitewe n'aho uri kukirebera. Amabara gikunze kugira ni ubururu, icyatsi ndetse n'umweru. Hari amafoto yasohotse yagaragaje iki kiyaga mu mwaka w'1700, aho cyagaragaye gifite ibara ry'umukara. Nta n'umwe mu bahanga wagize icyo abivugaho, gusa nanone biracyari amayobera. Ku mwanya wa kabiri turasanga The Ringing Rocks. Aka ni agace ko mu Ku mwanya wa mbere ku hantu hatarabasha kubonerwa ubusobanuro na siyanse ni Kawah Ijen. Iki ni ikirunga giherereye mu gihugu cya Indonesia. Ibindi birunga bisanzwe bimenyerewe ko biruka cyangwa se bisohora umuriro usa umutuku. Iki cyo kikaba kizana umuriro usa ubururu, n'umwuka wacyo wose ukaba nawo utumuka cyangwa se ubonera mu kirere ufite ibara ry'ubururu. Iki kirunga gikikije ikiyaga kiri ku gisongero cyacyo, nacyo gifite ibara ridasanzwe ry'icyatsi mu bindi biyaga byose. Iki kiyaga mu bagipimye bavuze yuko aricyo cya mbere ku isi gifite aside nyinshi. Mu gihe cyo kuruka kw'iki kirunga nta muntu n'umwe uba wemerewe kuhakandagira, dore ko uyu mwuka siyansi itaramenya neza icyawuteye, aho hari impungenge ko umuntu wese wahagera ashobora gupfa mu gihe iki kirunga cyaba kiri kuruka. Gutwo rero uduce kugeza na n'uyu munsi siyansi itari yabonera ubusobanuro dukomeje kuba amayobera ku isi ndetse no ku bantu bose muri rusange batuzi.